Igihe cyawe umuntu abaho akagira igihe akagikoresha uko abishaka n'uko abyumva, ariko akagira n'ikindi gihe. Umuntu mu gihe cye hari ibyo adaha agaciro nyamara ari ingenzi mu buzima, hari n'ibyo yita ko bifite agaciro kandi ari iby'imburamumaro. Hari igihe tunyuramo twese aho abatureba tubasaba byose, ndetse ibyo dupfusha ubusa nabyo bikaba byinshi kuko nyine tuba tukiri abana. Igihe kiraza tugakura, tugatangira natwe kubazwa ibyo twabazaga abandi, tugatangira kumva itandukaniro. Haba haje ikindi gihe. Hari ubwo iminsi dusekera, tukamera neza tugaseka, tukarya neza tukijuta, tukiga neza tukaminuza, tukajya hose uko tubishaka, icyubahiro kikaza tukagira ijambo, ibintu bikaryoha tukishima, bakatwemera, tukabemeza, tukavuga ko ari twe turiho. Ubwo birakomeza tukishima, tukiyumva, tukiremereza, tugasuzugura bose aho turi hose, n'urya w'inkiraruhera akiyibagirwa, aho yavuye akahasibanganya, ubwo agatandukana n'icyaro, akaba umunyamujyi n'umusirimu, agata icyaro n'abanyacyaro, agasa n'abarya badasa natwe. Ubwo barya twasize inyuma bose, telefoni zabo dusiba hose, tugafata izindi zabo bashyashya, barya bajyanye n'igihe cyacu. Ntituba dushaka kubavugisha ngo batadutura ibibazo byabo. Nyamara ikindi gihe iyo kije, kiduhagurutsa ku ntebe bwangu, tugatangira urundi rugendo, dusaba uwo twimye n'uwo tutazi. Hari ubwo umuntu aba yireba, akabona ari we uriho kurusha bose, agaragara neza mu buryo bwose, akurura benshi aho anyuze hose. Ni igihe benshi banduriramo, bakiyandarika, bakandagara, bakandavura, bakinezeza sinakubwira, bagahinduka ibisenzegeri. Ubwo muntu tuzi bikamucanga, agasigara ari uwuhagaze, umuntu wa nyawe atagihari. Igihe iyo kije aburiye yo kwirwa, agapfa kwiyumanganya mu bantu, ariko agatima kagahora kadiha. Icyo nakoze ubwo ikabanza, iyo mbimenya nayo igaheruka. Uzi kubaka urugo rwawe, ukabona karya mwakururanye kaje gasesera kagusanga, ngo gafite ibanga rigutamaza, ngo gira bwangu katagutanga. Uzi kuba uri uwo mugore mwiza, umwe w'igishongore muri bose, nyamara uhorana icyo kikango, ngo hari abazi amakuru yawe kera utaraba uri uyu munsi, ngo abo bivuguruse mu buto bwawe, bakurunguruka amanywa nijoro, ngo ugomba guhora wigengesereye, ngo hato bataza kumena ibanga. Urumva kwangiza igihe? Uzi ariko kuba uri umugabo ukomeye, wubahwa na bose kandi hose, ariko ka kajagari kawe kamwe wivugurusemo cyane, kakaba impamvu yo kuruca ukarumira, ngo bitajya hanze bakagukwena. Igihe hari n'igihe cyo kwiyumva, igihe cy'ubuhemu n'agasuzuguro, igihe cy'urwango no kwihenura ku bandi, igihe cyo gushwana n'abantu no kugirana ibibazo bya hato na hato, ahari ubucuti bugasenyuka. Iki ni igihe cyo kubaka andi mateka. Iki ni igihe cyo guhinduka bya nyabyo. Iki ni igihe nacyo tukibamo. Ni igihe cyo gushwana n'abaturanyi, abavandimwe ndetse n'abo duhurira mu kazi ka buri munsi. Ni igihe cyo kuba mu matiku adashira. Ni igihe abantu badasiba kuduteranya n'abandi, bavuga ibyo twakoze n'ibyo tutakoze. Ni igihe cyo gukururana bya buri munsi. Mbese kuba muri iki gihe ni ikizami. Icyakora hari n'ikindi gihe. Buracyo bukira, niko bigenda, kandi nta gahora gahanze. Ibihe bibi tubinyuramo bihora bisimburana, ariko niko twabisanze kandi niko tuzabisiga. Ntukishimire ikibi kibaye ku wundi, burya umugabo mbwa aseka imbohe. Ntukibwire ko uzatura nk'umusozi, ahubwo buri gihe jya wibuka ko ineza uyisanga imbere. Ntukihebe nubwo wababaye cyane. Iki ni igihe, ariko ejo hari n'ikindi gihe. Ntacyo bitwaye irabanza, icyo nakoze igaheruka, kandi useka neza n'useka nyuma. Menya igihe cyawe, ita ku gihe cyawe, koresha igihe cyawe,